Ubutumwa nagenera abanyarwanda icya mbere izi match ni match nziza, ni match zidufasha. Ntabwo twari dusanzwe tuzigira cyane match za gishuti. Akenshi iyo hazaga journée ya match za gishuti wasangaga nama match dufite, ariko ubwo bigezweho yuko juri iboneka tukabona ama match, nakeza yuko bizaba bidufasha, bigafasha n'umutoza. So icyo ni ikintu kiri positive. Naho ku Banyarwanda ndabizi nk'uko ko David yarabivuze, ubu ngubu nabo bari muri bamwe batekereza yuko ubu ngubu twatangiye gutsinda. So n'izindi match ubu ngubu nta kindi expecting usibye gutsinda. Natwe nk'abakinnyi nk'uko ugoca yabivuze, insinzi irafasha. Iyo watangiye kuguta ku nsinzi uba ushaka gukomeza gutsinda. So objective ubu ngubu ihari. Icyo nabwira Abanyarwanda ni ugukomeza gushyiraho imbaraga, tugakorera hamwe, tugashaka insinzi, kuko insinzi niba yatuzanye, niba yatumye dukora ingendo zikomeye tuza tujya gukina, ntabwo tuba twaje kugira ngo dutsindwe match. So icyo nabwira Abanyarwanda ni uko badushyigikira, bakatuba hafi. Ni process, ariko we have to trust the process.